Buri muntu ndetse n'ikintu gihagaze ku isi, buri cyose gifite umwihariko mu mibereho, byaba bizwi cyangwa se bitazwi. Inyamaswa nka cheetah, ku muvuduko usumba w'izindi nyamaswa zose zigendera ku butaka. Inzovu nayo ikaza ihiga izindi ku bijyanye n'uburemere ku nyamaswa zihagaze ku butaka. Hakaza intare ku bugenge n'amagezi, hejuru yabyo hakaza ikiremwamuntu. Mu barenga miliyari 8 z'abatuye isi n'amamiliyari y'inyamaswa ndetse n'amatungo, buri cyose n'udushya twacyo dushobora kugutungura. Utwo dushya kuri izo nyamaswa nka cheetah, intare, inzovu ndetse n'ifi nka blue whale ziruta izindi nyamaswa mu bunini, nitwo tugiye kurebera hamwe. Wibuke gukanda subscribe, like ndetse na share, kandi urebe iyi nkuru uyirangize kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Reka dutangire gutya. Cheetah mu kuvuka biba nyuma y'amezi 3 habayeho guhuza ibitsina hagati y'ingabo ndetse n'ingore. Cheetah ishobora kubwagura ibibwana biri hagati ya 3 ndetse na 5. Nyuma y'umwaka n'igice ibibwana bivutse, biba byatangiye guhiga ndetse no kurwanya ibitero. Gusa ikibazo zihura nazo ni uko muri ayo mezi y'ubuto bwazo, hagati ya 50 na 90% y'ibi bibwana byicwa n'ibintu bitandukanye, harimo uburwayi ndetse n'ibindi bitero. Gusa ikigize amahirwe kigakura kigatangira guhiga, biba bigoye ko umuhigo wagicika bitewe n'umuvuduko ushobora kugera kuri kilometero 100 na 120 mu isaha. Ibi bivuze ko mu metero 100 cheetah hirukanka mu gihe kitarenze amasegonda 6. Inzovu, inyamaswa ishobora gupima hagati ya tone 4 n'6, kandi mu gihe cy'amezi 22 inzovu y'imbyeyi nibwo ibyara, hanyuma ikazongera nyuma y'imyaka iri hagati y'4 ndetse n'5. Uretse iby'uburemere, inzovu iri mu nyamaswa nke zifite ubwenge bwinshi kandi bukora, ikabukoresha yibuka kandi igena n'imibereho yayo. Inzovu kandi iri mu nyamaswa ndende cyane kurusha izindi mu isi, aho iri hagati ya metero 3 n'4 z'uburebure. Intare, umwami w'ishyamba, inyamaswa idafite byinshi irusha izindi nk'ubunini, imbaraga cyangwa ibindi. Gusa iyi nyamaswa ikazirusha ubwenge cyangwa se amayeri n'amagezi. Hagati y'amezi 3 ndetse n'4 intare ibibyaye ibibwana hagati ya 2 ndetse na 4. Intare z'ingore nizo zihariye inshingano zo guhiga. Mu matsinda yazo zitega ambush umuhigo, zigakorera hamwe mu kuwufata. Mu kugabana inshingano, iyo ingore zagiye guhiga, intare z'ingabo zisigara zirinze amatware ngo hatagira intare yo ku ruhande zikinjira, cyangwa se hakagira ikindi gikoko nk'impyisi, ko arizo zikunda kuza kubangama. Ziba zasigaye ngo zibe zisigaye zicunga umutekano, zirwanya ibitero biraturuka ku mpande. Iyo ishaka gukanga cyangwa se ikaba ishaka kuranga icyerekezo cy'aho zimwe ziherereye, intare isohora ijwi rikanganye rigenda aharenga ibirometero 6 uvuye aho irisohoreye, ibizwi nko gutontoma. Mu kuba umwami w'ishyamba, intare bigezweho n'ingufu zayo, ikabigezwaho no gukorera hamwe, hakaza n'ijwi ryayo itontoma ndetse n'umurava zikorana. Blue whale, nk'inyamaswa nini ireshya na metero 30, igapima toni hagati y'190 na toni 200. Iyi ni inyamaswa y'inyamabere itembera munsi y'amazi y'inyanja ku muvuduko wa kilometero 8 mu isaha. Iyi fi ku munsi irya hafi toni 16 z'amafunguro, bivuze ko byibuza ku munsi iyi fi iconsuminga ibiryo bingana na 12% y'ingano yayo. Mu kubyara bisaba iyi fi amezi 11, hanyuma ikabyara umwana wa metero 7 na toni 3 z'uburemere. Guhiga ifunguro, blue whale ihiga ibigenda amazi binini mu guhaza igifu cyayo. Mu byo ihiga harimo amafi azwi nka shark, ariko ntisigana twa tundi duto kuko natwo ituyorera hamwe mu kugira ngo ihaze igifu cyayo. Ngizo nyamaswa nari nakwegeranyirije, buri yose n'agashya cyangwa se umwihariko wayo. Ariko se n'umuntu tumuvugeho ra? Oya, reka umuntu tuzamuvugeho ubutaha. Ahubwo jya muri comment umbwire uburyo wabonye kino cyegeranyo, kandi wibuke gusiga subscribe ndetse na like, bibaye byiza wanakora share. Ndabakunda cyane, ciao ciao.